Reka mbe nanicaye hano man. Man, kandi iyo wasanga wagoswe. Ase njye nagoswe iki ko mba nda update? We nagusikesha ari right, niyo mpamvu ubwo ngubwo. Ubwo rero wumvise ako kantu ari akantu denze. Abuduri yarancenesheje ku kwezi kuragaragara mu kanya nimugoroba. Nimugoroba. Nese man, upfa nkubaze, ejo tuzariraho akarayidi? Ahubwo man, tujye kuhatigita man. Wowe ahubwo gira gutya tambara imihanda ya hano, ndatambara iya hano, siyo? Umva man, igipapa wowe ewana ntatagira urugo unyuraho. Ewana, wenda ahita ngukoraho ako karezonari bijama. Ingo zose nkorera hano. Reba isahani zigeze, wallahi iraniga iranyereje. Wallahi ubu ndajya kurya irayidi wani. Paca, nawe uba wanyereje ahantu uba wica gahunda z'abantu nkawe. Ah, cyenta nawe bavanye kadage, wallahi nase ureba izuba. Umva, fata gutya, ariko njye nakubwiye Oya, ngo man, mana uba amakuru man, wamvangiye, ese reba man. nk'ibyo tuba wicayemo iniga ndagaswe kamaze. Nese soba wawanyicaje. Gusa wandaburije man. Umva se, ntabwo ari cyane man, ariko we siraba, ariko abarega bari ugutara amakuru. Ntari we banguka nyine, uze twicare umbwire ahantu Reka mbe turajya kurya nicare hano akarayidi mu man, we kanya, manze man. nkurawe se man, hari ahantu habonye se twaza Oya, ahubwo kwifotoza nawe nari man? ngiye kubaza ahantu turajya kuyirya. Faniga ndagase njye naraye naraburijwe ewana, ariko Nta n'umuntu se wabonye jama? Ariko man, hano inyuma amasize abasilamu wa kintu wowe, amakuru niho tuyakura, nta kuducika. We tugogere hano. Si baracana se? Mbasize aho inyuma. Nese man, ko mbona ari babiri wawe n'uwo? Waje nuriya man tutari cicika, ahubwo man maze umuceri man, umuceri wallahi, umuceri yewe. Rwanda Zesta. Ngaho sema map. Mu rwariceri ritikoraho ma. N'ukuntu ari nkukumbuye harya iwanyu ni hehe? Ukase harya hepfo urebye. Hariya ukuntu. Hariya. Wowe Wowe ndakurabuye wowe. Usanga hahise Hagere. man. Mu kanya saa 8. Wowe hagere rwose. Gahunda ni iceri gahunda imeze neza. umusaza. Sha turi kumwe. Tupo kwa moja man. Sha ntari turi kumwe. Man, wabyumvise rero, njye ntabwo nakubeshya. Ubwo man, uriya mutipe usana ata. Umva se, atahana imbere nari namurange wallahi, nari Wamutekereye narebye neza fresh. fresh. Ubwo se man, turagenda tumeze Tugira tumeze nk'abasilamu kuri iki kintu. ndagaswe none se hari ikanzu wigeze y'abasilamu wa? Ariko hari iniganje nzifite ikanzu, sibyo? Mhm. Reka nkwereke, reka tugende tuyitire ikanzu, sibyo? Tumanuka ahubwo vuba vuba tudadakererwa man. Man, dore ko wa mutipe nakubwiraga nanga, ahubwo wowe banze turebe ko banareba. Ndabona wowe utari umusilamu fresh man. Ibise ni ibi. Icyo bakita sigijya man, ahubwo nanjye kanzu man. Umbwiriza we kukagushyiraho. Wowe turamanuka, wowe tuza turayirya man. Umva se, ahubwo tugogere wa mujama hano man. Tugogere hano wa mujama. Ni aha ngaha man, twe turamugogera aha ngaha man wa mujama. Idi Mubarak. Mina Alfadrina, karibu muri Isanga. Star. Umva se, manuka man, dore wa mujama yaje man, dore ngo yaje man. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bavandi. Sawa sawa muvandi. Idi Mubarak. Sawa. Umva se, ntadusige man, wowe tugende man, ntadusige. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idi Mubaraka. Minari Fazil. Areka musa dore w'i Rwanda none yari yarabuze. Nagarutse. Asore waragiye musore wanjye. Ahehetse kurebye se ubu ni hehe? Areka irayidi ni nziza, irayidi ni nziza, iraduhuje rwose. Ihuza abantu bose, inshuti, imiryango. Yego rwose iraduhuje, dore Imana ni nziza. Ararimo se. Ararimo ariko mu kanya Ari bikamurebe. buretse uyu se ni murumuna wawe ra? Ntabwo muzi. Nta kibazo uba winjiyeho gatoya. Salamu alaikum. Salama salama. Ukwita ngo iki ko nakumenye muvandi? Haduri. Toka shayitwani. Shayitani naryo ni izina ryanjye. Ngo he, izo ngurube zirabacitse. Ndabona na muzaje mumwereka aho mwicaka mbarebere mu gikoni uko byifashe. Bimeze gute se Abayisilamu? Shanye neza kabisa, urabona ibintu ni Uretse gato mvuge n'umuvandimwe, uretse gato, uretse gato. Kasakumiro da. Aya mazina noneho basigaye bavugana ba Haduyi basigaye bahari. Bigenze biteye idirigo bigenze. Ni akantu gatoya kari kabaye ubwo ni abakafiri baje bita ba Haduyi. Ba Haduyi. Bahise baca haruguru biruka. Ese kutabaretse ngo Oya, binjire ntabwo nari kubareka kuko ibintu bavuga ni bibi cyane. Ni ibintu bibi cyane bavugaga. Rwose bari kubareka Rwose ubwo bakinjira izina umuceri Haduyi wari ni izina. uhari rwose. Haduyi ni izina boss. Wipota wipota wipota. Nta kibazo, bareke bigendere ibintu uko byaba bihari se, bareke bagende ngwino twiyinjire mu rugo. Nta kibazo, reka twinjire n'ubundi. Ase mwana urandabura ugenda uvuga ingurube hariya mu bisilamu. Reka ingurube se si inyamaswa isanzwe nk'izindi. Hariya mu bisilamu ingurube aba ari iki? Ahubwo wowe hari ikigambo niyumvira ugenda Ikihe uvuga. kigambo se wowe? Reba ukuntu ugiye wisi Haduyi. Haduyi ari kure ye. Haduyi hari umugabo wigeze kuza mu Rwanda numva aravuze ngo ni Haduyi. Uriya ni umupaya. Noneho nakwiye Haduyi. Nyine Haduyi bivuga umwanzi man. Umva rero kankubwire, sibyo two gutongana. Tugende tubabwiye ko twebwe turi abakafiri baratwumva. Reka ngewe buriya mu kanya suzi ikizina njye kujya nitwa nawe kujya nitwa Pakistan man. Wewe Pakistan ni umuceri tugiye kurya. Ako nta ribi man, tumanuke tubabwiye ko turi abakafiri bite bihura man. Ako se umuntu wari uri ku rugi ariye ko adafungura abo bantu? Aze bwirebera. Muraho, mwagenzwaga n'iki? Mu kanya twari tugeze hano tuje kwivumbira karayidi, noneho tuhasanga umujama uyu nguyu. Gusa nyine twaje tuvuga ibigambo bibi, gusa nyine twebwe turi abakafiri twe tuje kwirira karayidi. Ni karibu, ni karibu kuko ibintu birahari kandi ntabwo N'abakafiri bigendera. baremerewe? Biremewe, ntabwo bigendera ngo uyu ni umusilamu ngo uyu ni iki. Biri ibintu birahari, ni karibu Noneho mwese twinjire. murisanga. Ni karibu.